Tera agatebe wumve, usesengure nawe utekereze ibyo ngiye kukubwira hano kuri Mutesi Scovia, umunyamakuru benshi bita igihararumbi, igiharamagara, ndetse abandi bakamwita inyangamugayo ikomeye, ndetse abandi bakamwita uko bashaka bitewe n'uko umubona, ariko njyewe uyu munsi ngiye kumukubwira ndetse biragutangaza, hari byinshi utari uzi ndetse ibindi byinshi biri hirya nawe uzagenda ubyishakira ubimenye, ariko ntacyo ntazakubwira nubishaka nunyandikira muri comment ukansaba ikintu nzagishaka paka nkibonye kandi nzakikubwira, mu gihe ugikeneye utararambirwa uzashira amatsiko. Mutesi Scovia ni umumama ufite ikinyamakuru Mama Urwagasabo, ndetse ahenshi numukurikira kuri live uzasanga aterana amagambo y'ubuse abo bakorana abanyamakuru, ndetse uzasanga hari bamwe bageraho bagatinya bakagira ubwoba bakagira ngo ari mu kuri, ariko ni umunyamakuru utinyitse ku rwego rukomeye wowe kutabitekereza, akaba ayoboye RMC ndetse akaba ari urubuga rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda, iki akaba aba banyamakuru ari we ubahagarariye, ntabwo atinya guhamagara Perezida wa Repubulika, ntabwo atinya guhamagara umugaba mukuru w'ingabo, ntabwo atinya guhamagara Minisitiri w'Intebe, ntabwo atinya guhamagara ba meya bose sinakwirirwa mbavugaho ko uyu munyamakuru arakomeye, arubashywe, ndetse ijambo rye iyo akuvuzeho ujye umenya ko hari ibintu bigiye guhinduka kuri wowe. Niba ugenda nabi menya ko ibyawe bigiye kuba akaga, niba ugenda neza kandi menya ko ugiye kuzamurwa mu ntera bijyanye n'igihe abivuzemo aho abivugiye. Ibi bintu byakomeje gufata indi ntera ubwo yinjiraga muri Congo akajya kureba Sultani Makenga Emmanuel, uyu nguyu aragenda batera agatebe baricara baraganira, bukeye kabiri ahita ajya kureba umugaba w'ingabo muri Uganda. Ibi rero byaje guteza ikintu gikomeye, bamwe batekereza ndetse nawe iyo ubirebye ibikorwa byari icyo utekereza. Bamwe bashakishije umugabo we, cyakora yamuhishe imbuga nkoranyambaga, gusa bamwe bavuga ko atanamugira, ariko aramugira ndetse afite n'abana n'urubyaro, kuko uyu ni umugore wiyubashye udakunda gushyira umuryango we cyane hano kuri social media, kimwe mu bintu bimurinda imijugujugu ya benshi baba badashaka kumuvuga neza. Ukeka iki gituma Mutesi Scovia adaheruka muri Congo? Uribuka i Rubavu yahushijwe n'urusasu, ndetse agumiza kugenda agera mu mijyi myinshi, yagiye Walikale, yagiye Goma, yagiye mu bice byinshi bya Congo muri kiriya gihe cy'intambara, ariko ikintu cyamukanze cyane kurenza ibindi byinshi byinshi ni ukuntu amacano y'abantu bavugaga kuri M23 muri Congo baje gutangira kujya bayafunga bigizwemo uruhare na leta ya Congo. Uyu mugore rero yaje kwitegereza uburyo Mama Urwagasabo TV iri kuzamuka cyane cyane cyane, aza gutekereza uburyo ashobora kuzayihomba umunsi umwe kubera M23, atangira kwikangamo, atangira kugabanya ibiganiro yagiraga muri Congo kugira ngo YouTube itazamwitiranya n'inyeshyamba nkuru, nawe akaba atera ibikorwa by'iterabwoba bakaba bamufungira. Atangira kugenza gake gake, mwarabibonye ko asigaye yisunga abanyamakuru barimo na Mwana Ndaki, uyu rero akaba ari we uri kumufasha akazi muri iyi minsi. Nambwira rero nashira ubwoba n'ubundi icyo uzaba muragendana, kandi kuba ageze kuri uru rwego niba ari byo koko atekereza byatumye atinya, nahumure n'abandi bazajyayo.